Shalom shalom bakundwa, turabakiri hano kuri Harvest Ministries. Twishimiye kubana namwe mudukurikirana, mwe Imana baho umugisha, ubuntu bw'Imana bane namwe. Tugiye kubagezaho amagambo meza y'Imana, tugiye ni muri gahunda y'ubuzima mu muryango. Yesu ashimwe cyane. Twifuje ko umuryango ni projet y'Imana. Umuryango ni projet yavuye mu bitekerezo by'Imana. Mpamvu tugiye kuganira rero muri programme y'ubuzima mu muryango, ibintu byatuma tuzarebera hamwe ibintu bituma umuryango nyarwanda wubakika, umuryango Imana ivuga iki ku muryango, Imana itekereza iki ku muryango, Imana yashaka umuryango umera gute. Imana ishaka ko umuryango umera gute ko yawushakaga. Yesu ashimwe cyane. Aho turi kubona muri minsi imiryango irimo irasenyuka, imiryango irimo irasenywa n'ibintu byinshi bitandukanye. Imiryango iri gusenyuka isenywa n'ibintu byinshi bitandukanye. Aka kanya rero tugiye kurebera hamwe niki gitera amakimbirane mu muryango, niki gitera amakimbirane hagati y'abashakanye. Ntago ndi jyenyine rero, sanzwe mumenyereye, turi kumwe n'umutumirwa wacu, tugiye kumwakira. Reka twibwire ubundi dusenge twinjire mu kiganiro. Murakoze cyane. Nitwa Mutesi Daria, niyo mazina yanjye, ubundi ibindi turakomezanya hamwe. Yesu abamugisha. Reka dusenge. Data mu izina rya Yesu, Mana yacu dukunda, duciye bugufi imbere yawe muri uyu mwanya mu kiganiro cy'imiryango. Turaguhamagaye, ubuntu bwawe bane natwe. Aya magambo yose agiye kuvugirwa aha azagira umumaro mu mitima y'abayumva. Ubuntu bwawe bukomeze kuba hagati muri twe n'abazumva, aha buri wese ari mu mpande zitandukanye. Ubuntu bwawe buganze, reka icyubahiro cyawe kigarukire, maze tugirirwe neza turi imbere yawe. Urakoze Mwami, ni mu izina rya Yesu tubisabye twizeye, amen. Tugiye kurebera rero hamwe niki gitera amakimbirane hagati y'abashakanye. Amakimbirane aterwa n'iki? Muri iyi minsi ya none imiryango myinshi ifite amakimbirane, ariko tugiye kureba ngo ese niki gitera aya makimbirane. Aya makimbirane ari kuza mu muryango, hari foto, hari picture Imana yifuje ku muryango, hari ukuntu Imana yabishakaga, hari ukuntu Imana ashaka umuryango umera, hari ukuntu Imana ashaka umuryango ubaho. Tugiye kureba ngo ese niki kiri gutera amakimbirane muri minsi ya none, kiri gutuma imiryango izamo ibibazo bitandukanye by'ingutu. Kanakire Daria atubwire uko abyumva, atubwire uko yabibonye, atubwire uko abyumva, niki kiri gutera amakimbirane mu muryango. Turakwakiriye. Murakoze cyane Fifi. Murakoze cyane kumpa uyu mwanya kugira ngo nsangize uko ntekereza ikizana amakimbirane mu muryango. Nge nabonye ikintu cya mbere kiyazana nuko umuntu ajya gushaka afite ibyo akeneye kuzabona ko wagiye gushaka, kandi noneho akabikenera atarabiteguje iriya ko ari byo ashaka ko azamukorera. Akagenda muri we rero yariteguye, iyo ari umugore umugabo agomba kumpa ibi, yakwiye kumpa ibi, yakwiye kumpa urukundo, akwiye kumfata gutya, akwiye kumbwira gutya, kandi ugasanga uyu nguyu atarabyiteguye, atarabizi ko ari byo uwo bashakanye akenera. Mbona rero icyo kintu ari ikintu gikomeye cyane, kandi abantu batajya baha agaciro ngo bagishyire ku murongo, babiganireho. Mbona kizana amakimbirane akomeye. Nibyo kizana amakimbirane, kuko hari ukuntu uba we-expectinga uwo mwashakanye, hari ukuntu uba wumva buri wese, hari ishusho, hari image, hari urugo, hari ishusho y'urugo uba wumva, cyangwa y'umugabo uzashaka, n'urwo rugo ukumva hari ukuntu rubona. Icyo gihe rero iyo hari ibintu we-expectinga koko ukagera mu rushako, bya bintu wari witeze, wumvaga uko uzabaho cyangwa se uko bizakugendekera, cyangwa se mwashakanye uko muzabana, ugasanga ntubibonye. Nibyo. Biriya bintu bishobora kuzana amakimbirane mu muryango. Nibyo. Biriya bintu bishobora kuzana amakimbirane mu muryango. Tukibaza ngo ese nk'abakristo, nkatwe nk'abakristo, abantu bakijijwe, abantu bakire Kristo umwami w'ubuzima bwabo, uyobora ubuzima bwabo, iyo amakimbirane aje, Yesu ashimwe. Hanga turareba ibitera amakimbirane. Aya makimbirane, nkawe mu Kristo, nkawe uvuga ko ukijijwe, nkawe uvuga ko ukijijwe, urasenga, urakijijwe, ibi bintu waragiye usanga uko wabitekerezaga ntabwo ari kubibonye. Yesu ashimwe cyane. Turavuga n'umugabo uri hano,
turavuga n'umugore urahanga. Yesu nashimwe cyane. Hari expectation, hari ukuntu wumvaga ushaka ko urugo rwawe rwamera. Iki kiri mu bintu bya mbere ushobora kuba bitera aya makimbirane. Reka turebe ikindi kintu kiyatera, ikindi nabonye gitera amakimbirane, nuko umwe mu bashakanye ashaka nanone ko iyo muri mu rugo, iyo rwa rugo warugezemo, ikintu kizana aya makimbirane nanone nuko hari igihe ushaka ko ibintu bikorwa mu buryo bwawe. Iyo ushaka ko ibintu bikorwa mu buryo bwawe, Yesu nashimwe, iyo ushaka ko ibintu bikorwa mu buryo bwawe wowe, ibyo bintu bizana amakimbirane. Kandi muri abantu babiri bahuye batandukanye, barerewe ahantu hatandukanye, mufite imico itandukanye, mwarerewe mu miryango itandukanye, mwarerewe mu matorero atandukanye, mufite amakaracters atandukanye. Ibi bintu rero nabyo bishobora kuzana amakimbirane bitewe n'uko hari ukuntu we wumva ushaka kuba wowe, hari uko ushaka kumera, hari uko ushaka, hari ukuntu wumva, ukumva icyifuzo uwumva uko ushaka mu rugo kiragenda uko ubishaka. Uko ubishaka, ukumva icyo ushaka mu rugo rwawe, urashaka ko icyo kintu aba ariko kigenda. Icyo gitera amakimbirane, kumva ko ibintu bikemurwa mu buryo bwawe, ukumva urashaka ko mu buryo bwawe aba aribwo bikemukamo. Ibi nabyo bitera amakimbirane. Hari ikindi twababwira gitera amakimbirane. Ibintu bitera amakimbirane tuzabagezaho ikindi kiganiro cy'uko amakimbirane yakemuka. Ariko this time tugiye kurebera hamwe ibintu bigiye bitera amakimbirane mu muryango. Uyu muryango Imana yashyizeho ukunze ufite gahunda nziza, biravuga ngo si byiza ko umuntu aba wenyine. Imana yakurebeye, biravuga ngo yakurebeye umufasha ugukwiriye, umugabo ugukwiriye, amakimbirane araje. Tugiye kujya tureba ibintu bigiye biyatera. Muri ibintu bigiye biyatera, nawe uri burebemo ni iki kiyatera, nawe uri burebe muri amakimbirane akuza mu rugo, akunda kuziwa mu rugo rwawe. Se amakimbirane abanyafitemo uruhare. Ese uwo twashakanye, ahangaha buri wese ari burebe niba aya makimbirane adaturuka kumwe mu bashakanye. Kumva ushaka ko ibintu bishobora gukemurwa mu buryo bwawe, kumva ushaka ko imyanzuro aba ishyirwa mu bikorwa, kumva utumva ko ibyifuzo bya mugenzi wawe. Tugiye kureba ibintu byose bigiye bitera amakimbirane. Hari igihe uba wumva ko ibyawe ushaka ko ibintu bikorwa mu buryo bwawe. Yesu ashimwe. Mbere yuko nongera kwakira Daria, reka dusome aya magambo muri Petero wa mbere 3. Petero wa mbere igice cya 3. Ijambo riratubwira ngo inshingano y'abagore n'abagabo. Twubakiye ku ijambo ry'Imana, twubakiye ku cy'Imana, ijambo ry'Imana ritubwira nicyo duhaye agaciro. Tubyubakiye niyo mpamvu tugomba kwirefera ku ijambo ry'Imana nk'abakristo. Niba tuvuga ko turi abakristo, tugomba gukurikiza amahame na condition by'ubwami bwa Kristo. Yesu ashimwe cyane. Hari ukuntu rero yavuze ngo abagabo bagomba kuba bameze n'abagore bagomba kuba bameze. Rero ibintu nabyo turebera hamwe ibintu ushobora kuba biyatera. Ubwo ngo isi amakimbirane ntaba ari jya turukaho. Aya makimbirane aza mu rugo ntaba ari guturuka ko twashakanye. Twabonye ko icyambere ari ibyo utari witeze. Nyuma yo gusanga ibyo utari witeze, usanze ibyo bintu bije. Aya makimbirane ibyo nacyo biri mu bintu biyatera. Yesu ashimwe cyane. Biri mu bintu biyatera. Reka rero turebe ikintu ijambo ry'Imana ridusaba. Ijambo ry'Imana avuga ngo namwe bagore, arimo arabwira abagore, wa mugore we, turimo turakubwira ngo urebe aya makimbirane niba ari umwe mu bashakanye, umwe aturukaho ku ijambo ryatubwiye ngo ni inshingano y'abagore n'abagabo. Yatubwiye ngo bagore, namwe bagore, nuko mugandukira abagabo banyu, kugira ngo nubwo mwabagore mwe muganduke. Kubera ko umugore watakaje inshingano yo kuganduka, amakimbirane araza. Namwe bagore, kugira ngo namwe bagore, nuko mugandukire abagabo banyu, kugira ngo nubwo abagabo bamwe batumvira ijambo ry'Imana, ngo bareshywe n'ingeso nziza z'abagore babo. Nubwo baba ari nta jambo bavuze, babonye ingeso zanyu zitunganye, zifatanyije no kubaha. Umurimbo wanyu we kuba uw'inyuma, uwo kuba umusatsi, cyangwa uwo kwambara izahabu, cyangwa uwo gukanisha imyenda, ahubwo uw'imbere uhishwe mu mutima, umurimbo utangirika, n'umwuka ufite ubugwaneza n'amahoro, n'uw'igiciro cyinshi mu maso y'Imana. Abagore bera ba kera biringiraga Imana, niko birimbishaga kugandukira abagabo babo. Yesu ashimwe.
aratubwira ibintu bigenda bizana amakimbirane mu muryango. Abagore benshi basigaye bavuga ngo gender balance, bakavuga ngo ari ukuntu bayifata wenda uko itari rimwe na rimwe bakumva ko nyine n'uburinganire, ako tukirengeza itegeko ry'Imana rivuga ngo umugabo n'umutware umutwe w'urugo. Umugore akabyirengagiza akumva mwese niba musigaye ikintu kiri kwica kubera ibihe tugezemo bigoye bituma abagabo kera inshingano zari z'abagabo cyane ya gutunga urugo, kwita ku rugo, ariko birasa nkaho byose byaje bikagera kuri kote zombi. Abagabo abagore mwese mukabyuka muhirimbana mushakisha, bigahita bituma umugore yumva ko we hari akandi gaciro afite. Uyu mugore bigatuma yumva kuri we nawe yabaye nk'umutware mu rugo, nawe afite inshingano, afite nawe afite ukuntu mu rugo rwe mu nshingano z'urugo afite murari rukomeye cyane. Hari aho ufite no umushahara mwinshi urenze unarusha n'umugabo amafaranga. Agaciro ugasanga umugore agaciro afite ataye za nshingano z'ijambo ry'Imana rimusaba, kubera ko yumvishe ibyo afite, amashuri wize, agaciro ufite, imishahara ufite. Turi kuvuga wa mugore uba warahirimbanye mu gushaka iby'inyuma, ibintu byose bikagera kumva sigarenze umugabo we. Iyi nayo igibe imwe mu mpamvu itera amakimbirane. Ariko ijambo ry'Imana rikomeje kutubwira ngo umugabo abe umugabo, ufata umugabo nk'umutware w'urugo. Umugabo niwe mutwe, niwe mutware. Niwe mutware. Iteka ryose umugore uhora wumva ko afite ubushobozi, uhora wumva yihagije, uhora wumva ibintu byose abifite, ibi nabyo bijya bitera impamvu imwe yo kuzana amakimbirane mu muryango. Nibyo Fifi, kubera yuko uyu mugore aba yivanye mu mwanya wo kuba ari umugore, ahubwo akabona arimo gukora inshingano z'umugabo, noneho bigatuma yishyira hejuru ku buryo umugabo atari bumuhe agaciro. Rwose ibyo nabyo bijya bizana amakimbirane, uko niko kuri. Ubumwe nako gender balance, gahunda y'igihugu yacu tubwira, ntabwo ari ukuba wa mugore we uva mu nshingano vuga ngo haje gahunda yo kuvuga ngo uburinganire, umugabo n'umugore barangana. Ariko ijambo ry'Imana suko ritubwira. Ijambo ry'Imana ritubwira ko umugabo n'umutwe niwe mutware wowe urumufasha. Nubwo rero waba ugaragara, nubwo wamurusha amashuri menshi, nubwo wamurusha amafaranga menshi, ariko ahangaha ukwiye kumugandukira nk'umutware, nk'umuntu Imana yaguhaye mu buzima bwawe, mufatanyije urugendo rw'ubuzima. Nibyo, kuko urumva uko muba muri babiri Imana iba yarabahuje, umwe ashobora kubera umugisha undi. Niba mu gihe runaka ari wowe uhawe umugisha kuba ari wowe ufite ubushobozi ushobora kubuzana mu rugo, ntago byagukuraho kuba uri umugore, nta nubwo bikuraho uriya mugabo kuba ari umutware w'urugo ngo agume ari umutware w'urugo. Ibyo rero rwose nibyo abagore tuba dukwiye kumva ko nubwo waba muri iyo position, ntago bivanaho inshingano zawe nk'umugore, ntabwo bivanaho kugandukira umugabo. Ababyeyi mwese aho muri mudukurikiranye, tuje aho muri kudukurikirana muri mwese aho muherereye, turi kubabwira ngo iyi ntizabe impamvu imwe izana amakimbirane mu rugo rwawe. Ko Imana ikubona nk'umugore, ikubona nk'umufasha w'umugabo wawe, ntabwo ikubona nk'umutware w'urwo rugo. Nubwo winjizamo amafaranga menshi, nubwo ufite amashuri menshi cyane, ugomba kuganduka. Ahangaha ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo ni inshingano y'abagabo n'abagore. Idusaba kuganduka. Noneho ku murongo wa 7 nawe aratubwira ngo namwe bagabo nuko ngo mubane n'abagore banyu, mwerekane ubwenge mu byo mubagirira, kuko bameze nk'inzabya zidahwanije namwe gukomera, kandi mububahe nk'abaraganwa namwe ubuntu n'ubugingo, kugira ngo amasengesho yanyu ye kugira inkomyi. Namwe mwabagabo mwe, abagore banyu bafite imitima imeze nk'inzabya zoroshye. Ijambo ry'Imana ritubwira ngo mukunde abagore banyu mwabagabo. Ahangaha rero mu bintu bizya bizana amakimbirane, iyo umugore ari kubona hari ukuntu yumva ashaka ko umukunda, akabona ntabwo urimo uramukunda kuko ukuntu yumva bishaka, ibi nabyo bijya bizana amakimbirane mu muryango. Nibyo. Hari ukuntu umugore yumva ashaka ko umukunda, kandi n'itegeko ry'Imana si ry'abantu, si uko abagore ari bakomplaininga kwitabwaho no gukundwa cyane, ahubwo n'Imana yabwiye abagabo ngo mwabagabo mwe bagabo mukunda abagore banyu. Ijambo ratubwira ngo mubakunde nko Kristo yakunze itorero, ngo akaryitangira, ngo akarikuyakuya kugira ngo azaryishyire ridafite umunkanyari n'ikizinga. Rero ijambo riratubwiye ngo amasengesho yanyu ye kuba inkomyi, ngo mukunde abagore banyu. Aho mwabagabo mukunda abagore banyu kandi mubibereke. Iteka ryose iyo ukunda umuntu, kukubaha biranoroha.
iyo ukunda umuntu ukamwereka ko umukunzi umuhaye agaciro umwitayeho uriya muntu kukubaha biramworohera ariko numukandamiza ntumwiteho ntumuha agaciro azajya arwara intambara yo kukubaha ukamubwira amagambo atari meza ya magambo mu cyongereza bayita cutting words ni amagambo akeka ayo magambo rero rwose nayo ajya azana amakimbirane mu miryango ego amagambo akakaye kuko ijambo ratubwiye ngo abagore bafite imitima yabo ngo ni inzabya zoroshye abagore Imana yabaremye ari abantu bafite inzabya zoroshye bakeneye kubwirwa neza bakeneye gukundwa iyo umukunda iyo umwitaye umwereka ko ari uw'agaciro mu buzima bwawe umusaruro mo kukubaha nawe arakubaha biroroha kukorohera kukubaha biramworohera ariko kuko icyo ubibye mu muntu bajya bavuga ngo inkono ibiri kitetse iyo wamubibyemo umuhatinga ukumubwira amagambo umukomeretsa amagambo mabi ibizamusohokamo bizaba ari amagambo atari meza ni amagambo yakomeretse arimo ibikomere ariko nubiba mu rukundo uzamusarura mu rukundo ni neza n'amahoro ibiro bintu bitera aya makimbirane turabwira abagore ibintu bitera amakimbirane n'abagabo turabwira ibintu bitera amakimbirane twe twifuza n'umuryango mwiza umuryango nyarwanda wubakitse urimo amahoro umuryango urimo kubahana umuryango urimo kubaha Imana twese twubakiye ku Mana kuko niyo mubyeyi wacu niwe muremyi wacu akaba n'umubyeyi wacu rero iyi ni proje ye hari ukuntu ashaka ko iyi proje tuyibamo ni proje yaduhaye uyu ni umuryango yahuje umugabo n'umugore kugira ngo abe umuryango abana bazavukira bazabone izi mbuto ababyeyi babo bari kwera rero twese tureba amakimbirane ari hanze aha ese ni iki kintu kirimo kiratera ibibazo mu muryango ibyo byose twagiye turebera hamwe n'ibyo biyitera wa mugore kumenya inshingano zawe zo kubaha nawe mugabo ukamenya inshingano zawe zo gukunda umugore no kumwitaho reka we kuba bize mwe kugira ibintu byinshi muhugiramo bituma muhunga inshingano z'urugo kandi arizo nyamukuru mu byuha time byose gira n'igihe cyo guha umugore wawe time kuko kutamuha time bizazana amakimbirane mu rugo kutamugira uwa mbere bizazana amakimbirane mu rugo uyu mugore mukunde umuha agaciro yumve ko akunzwe mu muryango yumve ko ahawe agaciro uyu mugore nta kizatuma atakubaha Yesu ashimwe cyane mwe mudukurikirana turabinginze kubw'imbabazi z'Imana turabinginze aya makimbirane ibintu birimo biratuma imiryango yose igira ibibazo bikomeye kandi bikakaye biri kuganisha abantu ku gusenya twe ntidushaka imiryango isenyuka niyo mpamvu twaje kubabwira tubinginga ngo ibintu bitera amakimbirane mu muryango twabyirinda gute ntikiri gutuma aya makimbirane aza mwishaka gukemura wishaka gukemura ibibazo mu buryo bwawe ntiwicane we n'umwashaka mwishaka gukemura wishaka kumva aya makimbirane twarebye ko iyo ushatse we kumva ko ibintu bikorwa mu buryo bwawe wowe kubyumva bishobora kuzana amakimbirane ahubwo rero ko ibintu byakemurwa mu buryo bw'ijambo ry'Imana Imana idusaba Imana idusaba iki kuri buri situation yose tugiye ducamo buri situation yose ducamo nk'abashakanye iyo ari yo yose ijambo ry'Imana rivugaho iki reka tugire ubuzima bwubakiye ku ijambo ry'Imana twe mu buzima bufite fondasiyo y'ijambo ry'Imana ijambo niyo fondasiyo izatuma urwo rugo rutubakira ku musenyi Imana ibaha umugisha mwinshi Imana iha umugisha abantu badukurikiye mu kiganiro gikurikiraho tuzababwira ngo ni ibiki bikemura aya makimbirane ni iki mwakora ni iki twakora ni icyo abashakanye bakora cyakemura aya makimbirane hagati y'umuryango ubu twareberaga hamwe ibintu biyatera turebeye hamwe ibintu bigiye bitera aya makimbirane kuba ari ibintu we expectinga ko mwashakanye ukaba warinjiye mu rushako hari ibintu we expectinga utigeze ubona bimwe washakaga imaje wajyanye siyo wasanze icyo ni kimwe mu bintu biyitera ikindi kintu rero ngewe mbona kizana amakimbirane nayo akomeye mu muryango Fifi mbona haba hatarabayeho gutegurwa twese turagenda tukajya kubaka amago
ariko umuntu atarabanje kumenya ngo urugo ngiye kubaka nzarwubaka nte mu buryo bw'umwuka, nzarwubaka nte mu buryo bw'umubiri, bizagenda gute? Noneho wagenda ukagerayo ukajya kwirwariza, umuntu agerayo akagenda akirwariza n'undi akirwariza. So kwa kugerageza rero kwirwariza twese uko turwararwaza, hakaza kubaho amakimbirane. Cyane ko iyo hatabayeho kuganira, communication, urumva umuntu abagiye ari mushyashya ku wundi, ntabwo tuba tuziranye. Noneho iyo hatabayeho rero proper communication, icyo gihe habaho amakimbirane akakaye cyane. Nkaba numva nashishikariza abantu icyabaho icyo ari cyo cyose abantu baba bakwiye, tuzabivuga byimbitse mu butaha, ariko noneho kuganira kuri ya makimbirane yagaragaye cyane ko mwese muba mwaragiye mugiye kwirwariza. Ibyo birayatera kuba buri wese ashaka kwirwariza no kubikora mu buryo bwe. Iyo ushatse kubikora mu buryo bwawe no gukemura ibibazo mu buryo bwawe, hari igihe ushobora kwangiza byinshi cyane, hari igihe ushobora gusenya ibintu byinshi cyane. Rero tuzareba hamwe ikintu cyatuma ibintu bidasenyuka, ni ibyo bintu ku buryo dushobora kurinda umugambi w'Imana ku buzima bwacu. Niba Imana yarashimye ko umugabo n'umugore baba umwe, ijambo rivuga ngo umugabo n'umugore yabaremye, biravuga ngo babiri bahindutse umwe, biravuga ngo si byiza ko umwe aba wenyine. Rero ni buryo ki twasohoka muri bibazo, kuko icya mbere cyo ntabwo gusenya kwacu, gusenyuka kw'imiryango biri mu ruhare rw'Imana, biri mu ruhare rwa Satani. Ni gute twarwanya Satani uri kurwanya imiryango? Ku ijambo yatubwira ngo Satani we misiyo ye ya mbere afite ni ugusenya no kurimbura no kwica. Waza afite gusenya ibintu byose byubakitse. Satani ni umwanzi w'amahoro. Satani ntabwo muzishima munezerewe ngo abyishimire. Ni izihe ngamba zafatwa kugira ngo turinde umuryango wishime? Ni izihe ngamba zafatwa kugira ngo umuryango ube unezerewe kandi ubaha Imana? Kuko umwanzi ubarwanya arahari, ni ubwami buba buhanganye. Umwanzi ubarwanya arahari kandi ahora iteka ryose ahora azerera ashaka imiryango, ashaka abaconshomera. Niko ijambo ritubwira. Ni gute rero twamurwanya? Izo ngamba zirahari, hari ingamba zafatwa kugira ngo imiryango ye gusenyuka cyane. Reka buri wese gukemura ibibazo mu buryo bw'uko abyumva. Wivuga ngo reka mbe nigende kugira ngo amahoro ahinde, reka mbe ntanze amahoro. Ntabwo yazanye ahubwo uteje ibibazo. Ntabwo ariko gukemura ibibazo. Uko niko kuri. Wizana amakimbirane, witeza abana be kuba victime. Reka we gusenya umuryango, ahubwo aya makimbirane aterwa n'iki? Ni iki kirimo kirayatera? Wishaka gukemura ibibazo mu buryo bwawe, wishaka kumva ko ibyifuzo byanjye ari byo bigomba gushyirwa imbere. Nitwicare tuganire njye n'utwashakanye tubishakire umuti. Ibitunaniye hari Imana ibishoboye, ifite igisubizo cyabyo. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha cyane ko iyi poroje ni poroje y'Imana. Rero uburyo iba uyu mushinga w'urugo ukuntu uba warubatswe ni umushinga w'Imana. Turabibona Imana imaze kurema umuntu ibona ko atari byiza ngo aba wenyine, imushakira umufasha umukwiriye. Aho rero iyo abantu bamaze kwimura nyir'umushinga, bizana amakimbirane atabaho. Kubera iki? Uyu nyir'umushinga niwe wakabaye abafasha kugira ngo abantu bakomeze baraninga uriya mushinga, bakomeze bayobora uriya mushinga yabahaye. Iyo rero abantu bimuye nyir'umushinga, Imana navuga ko ariyo nka CEO. Noneho twebwe tukaba wenda nka abantu barimo gushyira umushinga mu bikorwa. Iyo rero nyir'umushinga abantu bamaze kumwimura, icyo gihe rwose amakimbirane araza byanze bikunze. Kubera iki? Urugo, kote nini y'urugo iri spiritual, ni pati y'umwuka. Iyo rero pati y'umwuka yamaze kwimuka mu muryango, amakimbirane araza byanze bikunze. Satani abona yatera akoreramo, kuko isi y'umwuka ni isi iyobora ibigaragara. Ni ikirere cy'umwuka, ni ikirere gikorekamo ibintu byinshi. Yesu ashimwe cyane. Umwanzi uza kubiba aza kubiba handi mu isi y'umwuka, akaza akongorera umugabo akongorera n'umugore ku ruhande rwe. Rero mu isi y'umwuka bihagaze neza, bituma no mu buryo bw'ifatika bigaragara neza cyane rwose. Iyo hariya muhagaze neza, iyo hasenyutse ni mu buryo bugaragara harasenyuka, mu buryo abantu babona. Bibanza mu isi y'umwuka mu buryo butagaragara abantu, bikazasenyukira imbere y'amaso y'abantu. Hariya niho hari ipfundo, noneho hari ikibazo gikomeye cyane. Hariya naho tubwira abantu bose ngo muhiteho, musubire ku isoko, musubire ku wabubakiye,
musubire hariya, musubire ku isoko. Reka rero Imana ibahe umugisha, murakoze ko mwabanye natwe, muzakurikirana n'ibindi biganiro mu buzima, muri gahunda y'ubuzima mu muryango, mufatanye natwe, mukurikirane, mukoreshe ya muryango myinshi itandukanye iri gusenyuka hanze aha, turebe ko twakubaka umuryango. Imana nibahe umugisha. Shalom shalom.